iki gikorwa ni cyiza cyane kuko hari icyo kibwira abaturage. Ubu rero ni ubukangurambaga ariko kudufashamo ko hari icyo abaturage bari kuvanamo kugira ubumuga ntibivuze kudashobora. Biri hari icyo biri gusobanurira n'abandi bafite ubumuga wabonyanga ndetse n'abaturage muri rusange. Ni urugero rwiza atanze. Rona yazanye n'abashyitsi hari ubufasha butoya bwateganijwe kugira ngo mwabubonye kuri bari abantu bafite ubumuga nubwo bashoboye kwegeranya. Ruriya ni urugero rwiza n'abandi bantu bavuka mu murenge wacu baba handi bakwiye kujya bagaruka iwabo. N'abaturage bakongera bakabona ko hari abantu bahoze baturanye nabo bareranywe nabo bashobora kugira icyo bakora. Twatanga ingero hari abatishoboye baba bakeneye nka mitiwere. Hagize nk'uza ko bati abatura barihira mitiwere umubare runaka. Wari urugero rwiza abatanze mu baturage kandi nawe aba yiyandikishirije amateka mbari ko mvuga mu gihe kizaza bavuga ko cyari umuturage wahoze atuye aha ngaha none aragaruka agafasha abagenzi be. N'abandi nabo turabashishikariza kujya bamanuka bakaza bagahura na bagenzi babo bakongera bakibukiranya n'uburyo babanyeho kera. Ni ikintu cyiza n'abandi bahanzi bari bakwiye kujya mu murongo umwe n'uwe nabo bakajya bagira indirimbo zikorera ubuvugizi abantu cyangwa se zigaragaza n'ibibazo by'abaturage cyangwa se indirimbo zishishikariza abaturage kugira icyo bakora. Hari abareberera hari n'abadasobanukiwe. Iyo ibintu binyuze mu buhanzi rero muzi yuko ubuhanzi bwihutana ubutumwa bityo ubukangurambaga bwa kwihuta abahanzi bose baramutse mu by'ukuri binjiye mu uwo murongo wo kugaragaza ibibazo biba bihari.